twongeye kubasuhuza rero mwese abakunzi.
kugenda bibera reka tukubwire ko umugabo witwa Nishimwe Blaise rero yakomeje kugenda atakwa atakwa rero n'abakunzi benshi batandukanye b'amavubi bagenda bavuga ko ari umugabo w'intwari cyane nanone reka tukubwire ko amakuru agezwe ko muri Rayon Sports igiye gusinya
muryango munini ku munsi wejo twungutse undi muryango munini wo kubana bava muri Mozambique rero mwese mukomeze mugende mu nyenda tubasuza cyane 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 muri abantu b'ingenzi kuri twebwe amara y'Imana arakomeze abane nawe tutarondoye aho heju udutera peace nimero yacu ni 0788 maze ubashe kugenda ubana natwe ugenda uduha ibitekerezo kuduha igitekerezo nta cyasha kirimo ushobora kutagitanga kuri YouTube kubera umutekano wawe ariko kiduhe inbox kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare byose biremewe cyane amara y'Imana arakomeze yibanire nawe Imana iguhe umugisha cyane kandi uhore uri imbere mu byo ukora byose.